Turabasuhuje cyane bakunzi ba Sun TV, nanone ni Cyogere Ecole, nkaba ngarutse noneho mbazaniye umuntu wa danger bita Future. Future yakoze ibikoryo bya hatari bitandukanye, yakoze ingoma zitandukanye, ebana. Uyu munsi rero akaba dufitiye indirimbo, ngira ngo noneho mwegere tumuganirize, noneho atubwire icyo yaduhishiye, atubwire icyo yaduteguriye, atubwire no ku iyo ndirimbo bivugwa ko habyinnyemo umugore abantu bagatangara. Twamusanze we Future, reka tumuganirize. Bimeze bite Future? Uburyo bimezemo, nitwa Future, indirimbo bayita Ibibazo, ariko mu by'ukuri iriya ndirimbo yanjye iri mu ndirimbo zibica bigacika, kubera yuko iriya ndirimbo byo iririmbitse, buryo yaba ifite ubutumwa ngomba kubageza ku Banyarwanda, ariko hakaba harimo by'umwihariko, hakaba hari impamvu yatumye ngewe nyikora. Mu by'ukuri nimba koko hari impamvu bwite yatumye ukora iriya ndirimbo, iby'iyi si ni iby'iyi si. Nibyo by'isi nyine. Numva harimo ubuzima butandukanye, numva harimo uko byagiye bigenda kera, nkumva byanze bikunze ari ibintu nyakuri, nkumva ari true story. Koko iriya ndirimbo ni true story cyangwa hari ubundi buryo ni meditation zisanzwe? Byabayeho, ni ukuvuga murabizi nyine iby'aha hanze uko biba biteye, ni ukuvuga ngo umuntu ajya kuririmba akaririmba icyamubayeho, cyangwa se nawe urabibona ntabwo ari amahoro. Okay, tekerereza abakurikiye Sun TV uburyo iriya ndirimbo byageze, uburyo byatangiye, iyo story yibatekerereze, noneho nibwo turi bubone kuvuga noneho kuri uriya mugore, ubatekereze no kuri uriya mugore wabyirishemo. None se koko uriya mugore ari mu bo waririmbye cyangwa? Uriya mugore ntabwo ari mu bo naririmbye, ahubwo ni ukuvuga ngo ni ubuzima bwanjye. Naje kugira gutya nyine nkundana n'umukobwa, mu gukundana n'umukobwa nuko byaje kurangira njyewe turi bukore mariage, biza kurangira nyine arwaye, ntuze ikintu bita invitation twarazitanze, ubwo yari ari kwa muganga, umunsi uragera biba ngombwa yuko bihinduka yuko ntakigize gute, ntagikoze ubukwe. Ibaze nawe kugira ngo byabaye nk'indwara kugera ubwo mpuma ijisho rimwe, nawe urabibona. Nicyo cyabiteye. Nicyo cyabiteye. Ariko ubundi ko umenyereye kwambara amarinete, uziko najyaga mubona wambaye amarinete nkaba ntazi ko umye ijisho, nawe burya wahumye ijisho. Ntubibona se? Okay, sasa kugira ngo abakurikiye Sun TV bafate ku gakegeshwa k'iyo ndirimbo, baririmbire mu ijwi ryawe ry'umwimerere, bumve koko ko ari wowe Future, bumve ko ari wowe Future waririmbye muri ririya jwi ryaririmbye iriya ndirimbo ngo umugore ararwaye, ngo bamujyanye kwa muganga bagize bate. Okay. Baririmbiraho kugira ngo bumve ko ari wowe Future koko. Ibibazo byo muri iyi si birananiye, ibibazo byo muri iyi si birananiye, umugore ararwaye bamujyanye kwa muganga, umugore ararwaye mbirasira mutwaye, cyokora mana yanjye umugenda imbere. Ebana, ndagira ngo nkwibutse ko ukurikiye Sun TV gukora subscribe kugira ngo ujye ubona inkuru zacu nyinshi cyane zo kuri Sun TV, gukora share kugira ngo ebana tukugezeho ibyiza byinshi. Ubu tukaba twari twageze kwa Future. Mu by'ukuri Future, ndagira ngo wibwire abakurikiye Sun TV by'umwihariko, Future ni muntu ki? Future ni umuntu mu by'ukuri mu buzima busanzwe bw'aha hanze ukunda kwihanganira buri kintu cyose. Future ni umuntu ukunda gusabana n'abantu bose. Future ni umuntu ukunda kubana kandi ukunda akazi. Ni ukuvuga njyewe ntago nshobora kujya gutya ngo nce ku muntu gutyo ntabashije kumubaza se yaramutse ate cyangwa yiriwe ate. Future wavukiye hehe? Future navukiye Nyarubuye aho bita Kankobwa. Suhuza abanyakankobwa Nyarubuye bakurikiye Sun TV, basuhuze, barimo barakureba, basuhuze, bari kukureba. Kubasuhuza. Nshobora guhera ku mugabo Thomas, hanyuma ashyiraho umugabo Matiyasi Sebushumba na Teteri. Abo bose numvise bari muri iriya ndirimbo yawe. Barimo. Uwo Sebushumba ni muntu ki? Sebushumba nyine ni ukuvuga ni umuntu twayabanaga neza ntarajya gutya ngo wenda mbashe kuba natandukira nka tutakibana, ariko mu buzima busanzwe nta ribi rye. Matiyasi nawe ni umusaza nyine, aba yibereye mu rugo iwe, nta kibazo. Niyo mpamvu kubera ko mba ntabari hafi, ni nayo mpamvu mba ngomba kugira gute, mba ngomba kubasuhuza. Hari uwundi muntu wumvikana muri iriya ndirimbo ngo Kamagwera we ni muntu ki? Kamagwera ni Meri. Wafashe mama wawe umuririmba mu ndirimbo. None se ko wavuze ngo Kamagwera, ngo kuragira, ngo murere we akaba muntu ki? Murereye ni mabukwe. Murere akaba yoko. Aba ni mabukwe wanjye. Imana afite igihugu cya yarabikoze byose. Bakunzi bacu mukurikiye Sun TV, umuhanzi wacu bamwita Future, niwe muhanzi w'uyu munsi twari twasuye iwe mu rugo kugira ngo atuganire, adutekereze ko iyo ndirimbo iyo bita Iby'iyi Si, indirimbo Iby'iyi Si ikaba yarabyinnye umugore yarabyinnye abantu baratangara barumirwa. Mu by'ukuri uriya mugore Future.